me do or die. Baby, baby, no one, baby, no one. For me, it's day that you won't none. Baby, baby. Wow, Kenny, no matter what you did, you don't give me your tomorrow. No, Changana no mochile, Kenny, no crookimana, about no twantichile, we have a telephone. Zero can go none, none can give me a canega to Zero. No to her is Murillo or his motima, Umo to Kucha messages on Davis. Where is Mutima Kuriken, Umo to Kuchangum Hon, Umuitre Muribu Muebusa, Mungere Kurkundo. No, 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 wish. Kenny, yes, you are Hindu Yambari. Navis Changanes. Santa Santa Cruciga, Nicha Cavisa, Cuva, Cuva. Ibibin, Ubimo Ubis. Santa, we're gonna be made to pay. There is a Zajesibuza. Aha, aha, can we say? I'm getting Jemuchigan, you don't have your church. In your little picture, to Jemuchin. Ingiyi iri hejuru ya 30 cyangwa iri hasi ya 30 ni 35 okay zamara kuri ngo ni hejuru asha no kuba kubeshya oya oya ariko niko mba nabivuze oya ngo ni hejuru ya 30 oya isogisi nago ngenje ni oya isogisi ni rya 2 cyangwa ni rya 15 eh isogisi ni rya 5 walaye nagabeshye mabube ya mbere bya 6 yo bandi muri 6 a 50 icari iri cyangwa gags magani yani wowe I'm going to go to the house. Niko kanje cyembadwe wiryego kabisa wakiryogole moya iyo ugiye guhaha ibyo kurya kuri ku isoko cyangwa kuri boutique siba guhenda kuri muyango ibiciro ngemba mbiza ariko bashiramo akamuyango nyine icyo bashiramo kimuyango ni imyenda nibyo kwamba aho ngo bashiramo akamuyango ariko mwebwe ibyanyu biranahenda cyane ibyo ngo ngenda nambaye gitenge mugasa kene ujye ugira gucyo kuri indege ukajya mu mahanga ukagatembera yo ugakaga shooting aya ma video cyangwa gakora ibikorwa bya bya muzika iyo utari mu Rwanda niki kintu cy'ambere kumbura mu Rwanda nkiye wasohotse ukagenda bo abantu banje tutajyanyeho ngaho ko ngengera genge y'abantu banje nyine tuba tuziranye ibintu byinshi uwo muntu adashobora kuba buri ahantu naye nice ndabanda bisukumura n'ashaka kuba Miyango se ni famiye se la famiye. Eh hanyuma nyine ngiye nkumbura nkumbura abantu banje cyane cyane n'umuryango wanje. Ubu ngubu biba byaranakuze none ubu ngiye kuzaya nkumbura n'umwana n'iki. Alhamdulillah. Ariko nyine mba nkumbuye nyine abantu banje muri rusange buri igihugu tuyemo cyangwa ahantu tuye nyine uharyoherezwa n'abantu bawe mugenda n'umunsi kubona. Ejo bundi uherutse gusinya muri 155 AM. Muri ya gang ninde uri proche na Kenny cyane. Kurusha abandi muri management urumva muri management cyangwa bose byose byose muri rusange nushaka yivugire ba bandi bakora muri yanyubako arabo muzi arabo muzi buri ariko 155 igizwe n'abantu benshi cyane abo muzi rero b'inshuti yanjye ni element of course buri ariko ni inshuti byatanye okay wenda god forbid sibyo Kenny Sol akeneye ibihumbi ijana biri ijana banke cyangwa kwita yabona hanyuma wasohoye indirimbo ya Danje bikamvuga ngo mega hit uyisohorana n'icyamamare worldwide superstar kavuge ngo sibyo uriya mu DJ mwahuye gute bo ko dufite abandi ba DJ nyuma y'umu DJ wundi wa mbere wacu waguye imipaka ujya gukora n'undi mu DJ wa Danje bo njyewe rero ukuntu njyewe bino biboro byanjye mbikora nako kano kazi ka buri munsi tugakora ngerageza ko kugera ahantu nyine nta umuntu atakeka nyine ko ibyo bintu byapfa kubaho gutyo kuko ku mugani wawe hano hari aba DJ benshi ba trick n'abandi bose ariko nyine si bivuze ko wenda ari abaswa ku byo nyine tutakoranye gusa uriya muntu twakoranye afite audience nini murabizi indirimbo yagiye akora zagiye ziba worldwide n'abanyarwanda bari bari kunyandikira muri comment bapfa no kuvuga ngo wenda ni umuntu munini bari kunyandikira muri comment ngo kataririmbye mbavane mu rujijo rero nagura muntu aririmba ahubwo nyine umuntu kugira ngo ukorane nawe ni ugukurikira
no gukurikira jingo cyangwa na fan base ye kuba afite indirimbo yakoze nk'amahiti nka I've never seen a girl like you nobody ari twa beg yo no ya beg indirimbo nyinshi yakoranye n'abastari benshi batandukanye kuburyo nyine indirimbo yanjye nibiri kuri platform we Omar yayibonye Jobo yayibonye Mr Izzy yayibonye Davido n'ibyo nibyo tuba dushaka cyane ntabwo tuba dushaka na Chris Brown yayibonye kuko arabukurikirana bari abatipe cyane rero niyo gahunda yanjye ni gahunda yo kuba natangira gusesera ahantu nafite uko bira numvikana ko approach yabaye yakene kugira ngo ikora bo ubundi Neptunes twahuriye muri Chop Life Kigali Chop Life byagiye bahaza abanastasi n'abandi bose rero njyewe namuhaye shout out kuri stage arabikunda ko yansaze kuri stage niba araka video abonye na postinze kuri IG yanjye turi kumwe rero we narabimusabye nyine ramwegereye ndamubwira ni igihe kirageze nyine ngo natwe mu blessing dukorane indirimbo usiyangoye rero twahise tunabikorana tuva mu Rwanda tujya Bugande gushutinga ibintu bigenda neza cyane ndamushimira cyane kabisa DJ Neptune thank you so much over hano rero ngiye kumuvugizi w'abantu banditse hano message like for real nkurikije ukuntu nshishamo amaso muri message ni nyinshi ntabwo nazisoma mwihangane n'iminota yatujyanye ariko Kenny urakunzwe abantu baragukunda hano hari umuntu uri mu ngi niyo numvise ijwi rya Kenny ngo mitandire kamem ahubwo Brenda naho agomba kurira Brenda kuburyo bazaza meza atakitaza Kenny iyo ndirimbo mwayise ngo iki harya no one anumwe Kenny nakunze ko aririmbye mu Kinyarwanda ntago asize ibirimi rwacu ntago babiririmba kubarusha ni ikinyarwanda nicyo batazi kandi biriya by'ibyongereza turirimba barabizi cyane ni nayo mpamvu nagerageje no kuyiha umwimerere wa Afrogako umaze iminsi mwumva abantu bayisakuza cyane yari yo gahunda cyane ko namwoherereje indirimbo enye agahitamo indirimbo iriya namwoherereje indirimbo enye ko bari abatipe bazi ubwenge cyane we ahita yumva ikintu adasanzwe afite mu bintu bye nicyo acuzinga rero yacuzinze no one okay Kenny turagushimiye cyane turifuza kuzagira nawe umwanya uhagije uzadushakira akanya ugaruke muri takeover kongere dutarame abantu baragukunda byatari sibyo muya azaze tugane burari okay ni nanugara umwanzi gusa agira na story buna batugaje dutera story twicare dutere story ariko Kenny tuzagutumira vuba uzadusubiza nabonye agiye kugira tour nayo reka iwacu muzika festival bagabakunze turabatumiye tubararike turabatumiye cyane barabibonye ejo tuzajya muri MTN wacu na muzika festival bazaze badukigikire twari tumaze iminsi turi kumwe mu matora ariko ubu ngubu noneho ni show ntago hazajya bariho ngo hagiye kwita ngo ni indirimbo imwe ubu ni show nyine guhera ku ndirimbo izi ndirimbo zose mwumvishe DJ Trika kinye no guhera ku ya mbere kugera ku ya nyuma kandi izaba ari live Asori full life. Yeah. Umwe mu wanzi dufite kuririmba full life. Reka dushimire abantu. Hanyuma busekena rero babwira ngo indirimbo yanjye ngo misange. Ngo barabizi. Iri bakora ama challenge. Nabonye iri wanjye. Iko sha mukora ga challenge. Ade challenge. Ese can you muna gupost inzu ukora repost? Of course. Kandi ari wa boss. Okay. That's good. So I think ko tujye no kukurekura twebwe amasaha yarangiye. Hanyuma turashimira abantu mwabanye natwe kuva kuwa mbere kugeza uyu munsi. Katubabwire ngo mwarakoze cyane. Tujye kwasigiramo indirimbo y'umuhanzi Kenny Soul yise No one. So muyikunde cyane muyilikinge mugende muhereza ama challenge hanyuma turabifuriza weekend nziza MC weekend nziza muzacoce muzacaraze muzakore byose byo gira gutya Kenny zamura amafana gutya eh handiko ukunda cyane ubwo twebwe tujye kwasigiramo indirimbo naho ku munsi wa mbere weekend nziza baby stay I won't let you go tazatuma nicuza nakose kufata umuntu kugu urababanje ni wazi musa agenzwa n'injuga gusa oh cause for you I never want to regret for you I never want to digress baby for you I never want to forget say that you own and baby no one you better love me do or die baby no one For me it's say that you own and baby Yeah man Wow! Charles de Foule
na postinze kuri ya IG yanjye turi kumwe rero we narabimusabye nyine ramwegereye ndamubwira ni igihe kirageze nyine ngo natwe mu blessing dukorana indirimbo usiyangoye rero twese tunabikorana tuva mu Rwanda tujya Uganda gushutinga ibintu bigenda neza ndanamushimira cyane kabisa DJNFC thank you so much over hano rero ngiye kumuvugizi w'abantu banditse hano message like for real nkurikije ukuntu nshishamo amaso muri message ni nyinshi ntabwo nazisoma mwihangane n'iminota yatujyanye ariko Kenny urakunzwe abantu baragukunda hano ari muri mu nge niyo numvise ijwi rya Kenny ngo mitandire kamem ahubwo Brenda naho agomba kurira Brenda kuburyo bazaza meza atakitaza Kenny iyo ndirimbo mwayise ngo iki harya no one Kenny nakunze ko arimbye mu Kinyarwanda ntago asize ibirimi rwacu ntago babiririmba kubarusha ni ikinyarwanda nicyo batazi kandi biriya by'ibyongereza turimba barabizi cyane ni nayo mpamvu nagerageje no kuyiha umwimerere wa Afrogaco umaze iminsi mwumva abantu bayisakuza cyane yari yo gahunda cyane ko namwoherereje indirimbo enye agahitamo indirimbo iriya namwoherereje indirimbo enye ko bari abatipe bazi ubwenge cyane we ahita yumva ikintu adasanzwe afite mu bintu bye